neza afite imibare idasanzwe ibitego 4 na assist 5 mu mikino 14 yonyine niyo ugiye kumusaba imbabazi contribution ibitego 9 kuko n'abagota yatoraguye Kazungu ibyo ngibyo iyo mibare yo buri muntu wese yayikora ni man of the match ibihembo 8 arabibi man of the match burego mu mikino 14 yakinnye 8 muri zo yabaye man of the match ubwo amaze gukora 800 akoreye ibihumbi 800 icyo ni ikintu kimugurisha birahagije kuri bawakara ntabwo uva yatsinda yatsindwa niwe mukini mwiza nicyo bisobanuye tambwe maguru iyo mikino 8 rero niyo yitsinze baramutse babaha nk'agakombe gatoya ko man of the match yabitse mu tuba tutuntu 8 yajya afotora ntagiye babaza babahereza igihembo ariko dami check ni check na check kagakombe kawe gahari iciza na zira poste buriya zirafasha zira poste bakora za buri kanya za buri inshuro 8 mu bakinire yizagurisha nyuma y'isezo inshuro 8 imikino 14 imikino 6 yonyine yatabayemo man of the match mu bakini bazahari Rayon Sport amafaranga arimo nyuma y'isezo kuko idasanzwe ntabwo agomba gusoza amasezerano muri itari idasanzwe habura umwaka arayigomba kumugurisha ndanamwiteze rero kuri match yari Hilal waramubonye kuri match yari Merera kwa gatatu rwose yatsinze igitego natanga assist y'igitego cyane naho ndumva ari man of the match aho bakinganya n'abana ni umuhungu wa rendezvous nini uzamubona le rendezvous uriya no umuhungu wa rendezvous ngabwe umutoza tujye kumenyeka mumbabarire ngumisha hagati ngumisha ku 10 numero 10 ngumisha ku 10 kandi buriya ngo karushagira akina imyanya 3 neza 6 8 10 ira myanya hagati yose ngo zikukina neza erega Kazu uyu mukinyi tumuvana mu gihugu cy'u Burundi ni izina ritari rizwi yari yakoze imibare idasanzwe itaba yari kapiteni wa Musongati yari yatsinze ibitego 15 kandi mu mediateur twahuriye kuri office ya Rayon Sport nanjye rwose none umuntu ntago namwemeraga ntamurebye ndabase Rakitic watuzaniye abakinnyi benshi wazanye ba Karebo niwe wabagejeje hano hari abandi bakinnyi benshi bagiye uzanira ikipe ya Rayon Sport wazanye Abed muri Rayon Sport mutoya uyu mukinnyi uzaba umukinnyi kweli arambwira ati Wasiri nta nubwo nizeye Abed nkuko nizeye uyu nguyu niko yambwira twikiye kuri office ya Rayon Sport yarambwiye ngo ko ibya Abed byari bitararangira bikiri on hold byari bitararangira Rayon Sport yari itarabona amafaranga yo kumwishyura ngo birangire yarambwiye ngo deal ya Abed izakunda nta kibazo ariko mu bakinnyi mpaye kuko Abed arazwi afite izina rikomeye yarambwiye ati mu bakinnyi mpaye Rayon Sport yari yaduhaye Yasman yaduhaye agiye kuduha Abed n'uyu nguyu rero yaramaze gusinya yarambwiye ngo Wasiri sinjya nibesha ku mpano nshya nzana Abed hano mu Rwanda buri muntu wese yarabibonye ko ari umukinnyi ukomeye nzana Pichu hano mu Rwanda buri muntu wese yarabibonye ko ari umukinnyi ukomeye buri mukinnyi wese nagiye nkandagiza uburenza nyundi yarambwiye ati nzanye impano nshya ni nabyo bintu ngenda ngabo Robene twamusererezaga twanamubwiraga tutariko va ku bintu byo kuducuruza buri kanya Pichu gusa va ku bintu byo gucuruza gusa umuntu witwa Abed zana impano nshya muri iyi shampiyona mena ndabandi izindi impano yaratubwiye ati Gicumbi nayihaye abakinnyi icyo kora umuntu afite Burundi nawe ashobora kuba ari umuhanga arya Arteta nuwe n'uyu mukaseri witwa Jean Petit uyu mukipe ya Gicumbi ukina tuje cyane Arteta n'uwa Gicumbi abo mbaba arya swe kapiteni baragare kapiteni Kazeni Mark Gogo no nta kibazo njyewe aba bakinnyi azana muri Rena Kiyovu umuntu bakorana i Burundi uvivura amubwira ngo uyu mutware nta kibazo yakina muri Rayon uwo muntu n'umuhanga akeneye indabyose ni ijana ku ijana si bya bintu byo kuvuga ngo reka twibonera amafaranga oya nujya na flop ebyiri se Rayon izongera kugurira abakinnyi hari abagenti batangira rimwe n'abaje nyuma ye ubu makipe makuru bigiye ko bashobora kubizera barazimye bigoye apresenta umukinnyi gusa akamubwira ati oya guma kumare bazi umenye ngo uyu mukinnyi kuko yakira muri Rayon akamurira izina bigatuma Rayon izanyizera we iyo Rayon Sport igiye kumuha akazi cyangwa n'indi kipe yari yo yose arakubwira ngo uyu nguyu nari mfite umukinnyi ariko isi umukinnyi wa Rayon Sport ariko surwego rwa Rayon oya Rakitic ngiye kuduha uyu Rakitic cyo bakivivura kuri tambwe nanjye indabo ze narazimuhaye ndamwubaha ubu nazajya najya bavuga ko Tado yatoraguye batambwe bamake Kazungu ariko Rakitic ambwiye ngo Kazungu umupira yagiye kujya gukina na Singiza twari kumwe Tanzania mbona ko tangwe ari urundi rwego match tarab ndumva nabivuze no kuri radio kuki yatsinda Singiza igitego cyiza cyane akomerezaho kugeza uyu munsi
niwe mukinnyi ngenderwaho ukomeye wa Rayon Sport nta muntu wabihakana cyane rwose niwe MVP none wongeye akana ari kwa peri ifite Dauda niwe ifite Tambwe rwose pe ya kuko Abedi wanyawe ntabwo aragera kuri rwa rwego oya Abedi ntabwo arajya kure umuntu witwa Tambwe ubu ngubu nanjye yo mpuye na Rakitic musuza mukizaho ibiganza bibiri ubu ambwiye ngo Rakitic ambwiye ngo Kazungu yakina umupira nabyubaha akubwiye Kazungu ambwiye ngo Kazungu muzanye muri Rayon niwe mwataka wa Rayon Sport nta jambo wizera Rakitic 100%. Ambwiye ngo Kazungu nuko kubera imari yagwaye twafata Rayon Sport oya musubira inyuma naceceka nkavuga ni Kazungu ugenda wata musubira inyuma nasumana za twamushidikanyijeho tutitaye kuvuga ngo avuye muri Libya sinze avuye hehe kibaza ko umukinnyi uvuye muri Libya wakinye mu bihugu bikomeye yaza mu Rwanda hari inkuru rero aba yari umwataka mwiza Kazu hari inkuru ariko Asumani yatweretse ko ari umwataka hari inkuru mutazi kuri Asumani rero uriya Rakitic ya presence Rayon Sport umuntu witwa Asumani ya mu presence muri Rayon Sport mu kwezi kwa gatanu Rayon Sport ikimara gutakaza match ya Bugesera tariki 21 z'ukwezi kwa gatanu iva ku gikombe yaravuze ngo hari dufite umwataka umwataka uzabafasha niyo fari nganye yaba ataragaruka neza no mwataka wabafasha akabasunika n'igihe fari nganye yazazira bazakinana yarenzaga akantu k'ubwishongozi cyane kakubwira tuyu fari nganye y'ibitego 13 Asumana aramurusha yamwicaza wasiri ejo mu nzove nawe nyamutanga ibihembo by'abakinnyi beza b'amezi abiri ashize yego ukwezi kwa 12 n'ukwa mbere ukwezi kwa 12 n'ukwa mbere ayo mezi yombi tambwe gurware ntabwo yatsinze nabonye ukwezi kwa 12 ariko itoga yego ukwezi kwa mbere Bayisengemeri ubwo bahemye n'abakobwa like ubundi iriya process yo gutora abakinnyi b'ukwezi igenda gute bande batora bigenda gute ko tambwe afite ibihembo 8 German of the match 8 ubwo ntabwo amezi birashize ntabwo arimo aburati igihembo cy'ukwa mbere aya mezi birashize ntabwo nk'ukwezi kwa mbere byari 50-50 kubera ko Tambwe ntabwo yakinnye match ya APR Tambwe ntabwo yakinnye yari ari mu bafana yari yakinnye ngira ngo nari Mereka yakinnye match ya Hilal ntabwo yakinnye match ya Hilal hubwo nibyo match ya Mukura ntago yagenze neza kuri we match twavuga yakinnye neza cyane ni match ya Al Hilal ya Al Melek niyo match twavuga yakinnye akanayikina ni bande batora gute ariko abatora hari team y'abatoza ya Rayon Sport iyo ni ya mbere akaza n'abakinnyi buriya bo bakapitene nibo bantu bahitamo aba nominees ba buri kwezi hanyuma gutora byo bariya batatu bari nomine abatora n'abakunzi b'ikipe ya Rayon Sport ku mbuga nkoranyambaga bijyaho ni ibintu biri fair buri muntu wese ajyaho akandikamo izina ry'umukinnyi atoye mukareba votes nyinshi n'umuntu wari wese wabisuzuma ahita yibona nyine watsinze buri ugiye no kuri post za Skol Lagareyo iyo urebye ziriya post ushobora gutangaza uwatsinze mbere ukibireba nyine wiganje harimo akantu se mushyiramo amafaranga hari akantu siko ushyiramo yego ubaye Meri na Kitogari icyo batahanye 100% iyo ukiba nomine by'ubwabyo byonyine ari amafaranga ugomba kwitubika ku mufuka muri batatu kuza muri batatu hari amafaranga ugomba kwitubika ku mufuka hanyuma umuwina barifuza kuzamura ibihembo ariko kugeza aka kanya umuwina twari 100,000 umukinnyi mwiza w'ukwezi kiriya gikombe aragitahana hanyuma agahabwa na envelope irimo amafaranga 100,000 ariko nahoze numva abantu muri Skol bashaka kubyigiza hejuru gato kuko ibi ni ibihembo tugenderaho imyaka almost yose nyine bamaze batanga ibihembo niyo mafaranga batangaga ariko next season budget barayizamura cyane haraniyongeramo ibindi bintu igitego cyiza generation isa ni yigeze kwandikira Skol mu mpera z'umwaka bavuga ko bashaka gusubirana gutanga ibihembo nibo batangiye babitanga ariko Skol ari umufatanyabikorwa ubu rero ni Skol na Rayon Sport Skol niyo na Rayon Sport kubera ko apane club sangaho bimaze igihe kuvana na sezishize ni Skol yabisigaranye hanyuma ko Jean Fidelis yego ni Skol yabisigaranye nicyo mvuga ndabizi ko bari bayifite ariko natekereza ko hari cyahindutse ko ma generation banditse basaba ko kubisubirana
bivuze ngo ntabwo cyabaye, ntabwo ibyo byabaye. oya ni skol ikiri kubitegura ubu ngubu na Rayon Sport. Hanyuma se muri Rayon nyine bimeze gute? Neriva ejo yageze ku myitozo mubabuza gufata amashusho, ariko hari byatubwiye yego uburyo bakinnye deka, uburyo abakinnyi bitwaye, ariko inkuru itaryoheye itari buryohere n'abareyo nuko Kwizera murimo kwitegura match ya Mukura izakinwa ku cyumweru yarimuwe yari kwa gatandatu ya information. Kwizera ngo ntabwo asoje imyitozo ni ku ruhe rwego, kuko twabonye agongana na Ane Raja ku mukino wa polisi, match arayisoza, kujya mu myitozo ntasoze yongeye kuvunika. Biri ku ruhe rwego, abareyo babe worried? nta mpungenge bakwiye kugira, kubera ko mbere ya match ya City Boys buriya mu gitondo Rayon Sport yakoze imyitozo, abakinnyi batari buze gukina uriya mukino Rayon Sport yakoze imyitozo, abakinnyi bose bahagurukira ku kibuga rimwe bajya kuri hoteli, hanyuma mwaranabibonye ko haba bakinnye n'abatarakinnye bose baje muri bisi imwe. Rayon Sport yatangiye kwitegura match ya Mukura kuva mu ntangiriro z'iki cyumweru. Uyu mukinnyi rero witwa Kwizera Olivier yari yagize ikibazo cy'imvune kuri match ya Police, nubwo yayisoje buriya yayisoje atameze neza, ntabwo yari ameze neza. Nta mukunzi w'ikipe ya Rayon Sport rero bagakwiye kugira impungenge, keretse nk'umuntu urebye imyitozo ya Rayon Sport uyireba nka rimwe, ariko ubundi Kwizera mu myitozo ubona wagira ngo nta na match azakina, ahora avunitse. wowe uri kumureba ushobora kumureba ukabona atasoje imyitozo, wowe ushobora kumureba ukareba ukuntu ari kwigendera, ukabona ukuntu yimereye gake gake n'inonchala Kwizera ngo bari musani abari musani abakinnyi bahanga ntago bihanyagura. Si icyo kibazo, uburyo ngo aba ameze ubwabyo wowe kisa nisani cyane rwose, wowe urebye ameze nk'umuhanzi, ntabwo ngo wabyitayeho, ariko muri match ugasanga ahubwo nibwo iyo uri kumureba mu myitozo kazo, nk'umuntu urebye imyitozo yo ku munsi w'ejo abantu batanye impungenge bavuga ngo Kwizera na Neriva niyo report yaduhaye arimo cyane, noneho inshuro 1000 kuri match ya Mukura. Kubera ko nyene imyitozo ya buri munsi ya Rayon Sport, iyo urimo ureba Kwizera ubu mureba usibye apari yuko yababaye nk'imyitozo yo kwa mbere no kwa kabiri ntigeze ayikora, kuko Kwizera yatameze neza ntago ameze neza. Ni n'abatoza bizi ikintu muhamagara Kipepe ngo amuzane akavuga ati Kwizera ntabwo ameze neza. Oya ku kibuga arahagera, ku kibuga arahagera, niba atameze neza akabonana na muganga akicara hari akaganira na coach wo gakeya, niko kuba pro ku kibuga bahari. Imyitozo ibiri ihagije reka kuri Kwizera. Nejo kumubona byonyine yambaye wari senior se, kumubona ejo yambaye ga njewe nkamubona ahagaze mu kibuga ari kwitozanya na bagenzi be, nese nshiro televiziyo ndavuga ni Kwizera hari kuri match ya Mukura. Imyitozo y'uyu munsi kwa gatanu no kwa gatandatu ameze neza cyane, ku cyumweru kuba ameze atyaye, afite misiyo ikomeye yo kugaruka muri equipe nationale muri kwezi kwa gatatu. Nibyo bagomba gucimaka FIFA series ngo yemerewe gukora izamu Umunyarwanda wenyine umeze neza, arakubwira ati it's now or never, nubu ngubu cyangwa ntibizigera kuko bitabaye ubu nta bundi, kuko uwo bahanganiye umwanya nta kina, ni umuzamu wa kane wo mu bafana, wa gatatu wo mu bafana. Umuganirije nawe yakubwira ko afite impungenge. Umuzamu wa gatatu Ntwari ni umuzamu uri mu bafana cyane, ntabwo akwicaza gusa amahirwe ya Ntwari akaba ko iyo ubanzamo burya ntujya upfa gutakaza umwanya. Yego, nta kosa wakoze, reka uhora uri umuzamu nyine ubanzamo. Wasire Kwizera yaravunitse, Neriva duhaye video ari gucumbagira rwose adakandagiza ikirenge. Ese uwo mubonye ryaragenda adacumbagira. Bayiduhe ingendo reka nongere mbibasubire. Neriva aragenda arusha kunyemeza, nta kibazo, banyifikare kuri umuriro. Reka mbikubwire neza, ubundi bwaryari siyo ngendo y'ubundi. Oya ntago ari yo kugenda so no cumbagira gutya, ariko gutya ntago ari goyaso gutyo se, nese ugatereye escalier gutya. Reka manure, reka magnifique manure video escalier. Nanjye nari mari ku munsi w'ejo akaguru kamwe, nanjye nari mari ku munsi w'ejo. Kwizera afite amafiyeri menshi mu ahubwo nyine amafiyeri ni menshi, ingendo ze wowe Lorenzo zirimo amafiyeri. Wowe numubura mu kibuga ku munsi wo ku cyumweru uzazumbwira uti wasirura umudandaza binyuma, urabeshya cyane. magnifique banza duhiriye ku cyumweru arimo cyane ijana. Niwe mukinnyi wenyine nakubwira muri line up ya Rayon Sport uzaba wizewe. Kwizera Olivier azaba ari mu izamu rya Rayon. Manyi ereka bareyo magnifique ari kwidandura ya Kwizera avuye mu myitozo. Erega wasiri natwe tuba tubifite, kandi ndi kugusobanurira njyewe si byejo gusa,
Kwizera murebye ibyumweru byose kuva yaza muri Rayon rega nta Sport. muntu utifuza kureba Kwizera akina he's a joy to watch abantu bamurebye akina na polisi ndimo ndabikubwira. nicyo kintu cyiza abonye muri uriya mukino Lorenzo yanyuzuye polisi koko Lorenzo yaranyuzuye Kazungu uyu oya ahantu hari ibyondo zoominga neza urebe hari ahantu hari icyondo hagarike magnifique hagarike ahantu hari icyondo no sanga ko ariko abandi bari gutambuka kandi ubona bose bari kubisimbuka yazamutse yambaye ageze imbere akandagiye ageze imbere ureba ko dakandagiye ko akandagiye ariko rero umuntu bita Nereva nabimenyetso none se ushiko diye kuciye kwemo yari yayikuyemo yanasoje imyitozo imbere y'abandi ahubwo kuki se nyine yambaye ahubwo amakuru yamenyekanye avuga ko yashose adasoje imyitozo ibi Kazungu ibintu ntabwo ndi kubivuga nk'umuvugizi oya kuvuga nk'umukunzi wa Rayon Sport ndi kubivuga nk'umuntu ibi bintu ntabwo ndi kubivuga nk'umuntu wambaye isura nziza uri gukabiriza ibintu oya Kwizera Olivier n'uyu nguyu uyu nguyu w'amafiyeri ni muzima cyane buse mu gitondo bamashusho y'imyitozo yakoze uyu munsi se waduhaye ariko amashusho n'ikina magnifique video amashusho nari nibagiwe abantu bari kuvuga ngo nanyambaga za Rayon Sport mu kanya ndabaha amafoto y'imyitozo amaze gukora nari njya kuvuga ni imyitozo amashusho uko mbonye urabona ko yakwepaga ikigaragara Kazu yari yakuyemo godiyo urumva nk'umuntu wasohotse imyitozo itarangishwa kwenda yaramuriye cyangwa se nk'uwamukandagiye kugenda kuriya gusimbuka ni ibyondo yakwepaga kuko urabona ko agera imbere agakandagiye nyine ikibazo nagize ni kimwe kuki yambaye urukweto rumwe urundi akarukuramo ngo rwaramuriye cyangwa bamukandagiye cyangwa sinzi uko byari bigeze ariko imyitozo yose yabaye mbese imyitozo nabivuga nkaho iri bube nabanga imyitozo yo kuwa gatanu no kuwa gatandatu irahagije Kwizera kuzakuza Rayon Sport ni ya mu gitondo Rayon Sport ni ya mu gitondo ubu Wasiri Foronganye yaragarutse ari mu myitozo apana Foronganye Yusudianye yego ari mu myitozo ameze ate azatangira kugaragara ryari ameze ate ko nge ntabwo mperuka mu nzovu Yusudianye rero etaye aka kanya ameze neza kandi ameze neza cyane ni umukinnyi w'ikipe ya Rayon Sport twiteguye kwakira mu byumweru bibiri biri imbere yarabazwe abe 100%. Ego yarabazwe yarakize ariko baka kanya afitanye imyitozo na Serge Mwambari nta kibazo kindi cy'ubuzima afite ahubwo ikibazo asigaranye ni ukugera kuri rwa rwego rwaho bacirembi na bayimeri bari ari gukorera n'abandi nagaratangira gukorana n'abandi usibye nk'akaribosa ashobora kujyamo akaba yakora kuko n'umuntu utari waravunitse akaguru n'akaboko ashobora gukinana n'abandi mu kadeka ariko ntaragera kuri wa muvuduko abandi bamaze iminsi bari gukina bariho niyo mpamvu rero muri iyi minsi umuntu witwa Yusudianye agiye kumara ibyumweru bibiri arimo arakorana na Mwambari Serge gym mu gitondo mu gihe Rayon Sport yakoze mu gitondo ubwo no kugera ku kibuga akabanza akirukanka agakora ibintu bya physique hanyuma ku mugoroba akajya muri gym umuntu witwa Mwambari Serge ari gukora ibishoboka byose kugira ngo kapiteni w'ikipe ya Rayon Sport nawe aze kugaruka mu bandi vuba vuba hanyuma umutoza asigarana amahitamo yo kuvuga ngo ni Chilembi na Emery ni Yusudianye na Emery ni Kabange na Yusudianye ni nayo kigaragaza ko Rayon Sport igiye kubikomeye cyane muri iyi minsi iri imbere kubona umwanya muri Rayon biragoye kuko izaba ifite ikipe ebyiri zuzuye Misembo nango yibaza ufite Yusudianye hanze na Rushema Class kuko naravuze ntimukambwira ibya wa mwana ninde Petit Score Fabrice na Petit Score abo mu mbabarire so rwego rwa Rayon Sport iyo mvuga Rayon mvuga abakinnyi bari tayari niba ufite Bayisenge na Chimanga ufite abasimura babiri Rushema na Yusudianye ikipe iruzuye ufite Dao asimburwa na Ganijuru ufite Obed usimburwa na Kabanga bura Kabanga usubira mu mutima defense byararangiye n'umukinnyi wo kuruhande rw'uburyo rwa Rayon Sport bikunanira benshi cyangwa nureba nabujye mu bafana urumva ko Rayon Sport wa defenseur 8 n'aba defenseur beza wasiri wakomeza Yusudianye rero bameze neza nta kibazo ameze neza igisigaye afite gukorera kuri iyo timeline y'ibyumweru bibiri bakareba ko yasubiye ku rwego ariko si itegeko ko biba ibyumweru bibiri si itegeko ko biba ibyumweru bibiri hari n'igihe ashobora kuza mbere kuko ufashe nka Aziz Bazane bari bafite imvune zimeze kimwe ariko Aziz Bazane yakize mu buryo bwihuta cyane yanagarutse mu kibuga mu buryo bwihuta cyane birashoboka cyane ko rero na Yusudianye abasumani bagarutse vuba yego abakinnyi bose b'ikipe ya Rayon Sport bagiye bagaruka vuba cyane rero birashoboka cyane ko na Yusudianye bidashobora kuba n'ibyumweru bibiri wenda bikaba byaba icyumweru kimwe n'igice icyumweru kimwe cyuzuye ukwezi kwa gatatu araza kuba hari neza Wasiri
twabonye forunganye mu by'ukuri kuva yakira imvune akagaruka muri Rayon yari umukinnyi ubona adafite ataragarura icyizere ubona afite ubwoba ubona nyine atakiri forunganye wa mbere match ya test agomba kwisanzuramo itari ya pressure ari match ya City Boys yaje atsinda ibitego bibiri iyo umurebye mu myitozo rutayizamuforunganye ubona ageze ku kigero cy'ijanisha ringana gute asubira kuri rwa rwego twari tumuziho abareba bakwizera ko bazongera kubona forunganye muri shampiyona utsinda amakipe atitaye ku yariyo bihoraho donc ari umukinnyi ukomeye wa undi udafatika usoza shampiyona utsinda umutwe utsindisha amaguru n'amakipe amurwanira atari byo kuvuga ngo yari umwataka ukomeye ataravunika oya wa undi uvuga ngo niyo yakina amezi abiri gusa indi kipe yamugura indi kipe rero ukomeye za Libya cyane cyane zitanga menshi nkawe uba ku myitozo kenshi araguma muri Rayon arajya hanze Faringanye rero kuva mu kwezi kwa 12 ukwa 11 kwa 12 ugashyiraho n'igihe yagarutse avuye mu biruhuko uyu ni umukinnyi ntashidikanywa mu myitozo ya Rayon Sport abagenda n'abwoba aracyari wa Faringanye agongana bacimanga ntatinye Faringanye ndabibasubiriramo ko mu myitozo y'ikipe ya Rayon Sport aracyari wa Faringanye watsinze ibitego 13 mu mikino 14 ya shampiyona ikintu cyari kimugoye cyane ni igitego cyongera kumusubiza icyizere kugira ngo yongere abone ko yatsinda igitego ko yabona izamu ni muza kwitegereza neza muri match zose Rayon Sport yakinnye hari inshuro atigeze ari mu buryo muri match zose yakandagiyemo uhere kuri match ya Elmerer tubara uburyo burenga bune yahushije igitego cya mbere cya Rayon Sport yagize mu ruhare yego kuri mukura naho baramukurikiye kuri mukura naho yakoze bicycle kikarayiswata sinazo zonyine afite uburyo bune bwose bwo kuri match ya Mukura umuzamu witwa Jarike niwe wakoze akazi kenshi rwose afesinga umuntu witwa Faringanye ahantu bisango nomero 9 akwiriye gukora iki cyatuma cyorohera n'abandi gutsinda ahantu hose yabaga hari yarabikoze kuri Mukura ikintu cyari kindaje inshinga ikintu nasengaga Imana nsaba no gutera mu izamu kubona yabikoze ngewe ikintu cyanejeje kuri match ya City Boys su gutsinda oya ni ukubona Faringanye yongeye kubona inshundura nyuma y'iminsi 360 kandi inshuro ebyiri kumubona yongeye gutsinda niba mwarabibonye nta buryo yigeze ahusha bubiri butuma facing bwamugezeho neza yatsinze igitego ni nacyo kintu navuze ngo ikitaranshimishije ni Bazane na Vininu badashobora kumenya ngo ahagaze ate turamuha umupira gutse hari imipira ariko hari igitego yatsinze mbona Vininu yakigizemo uruhare muri build up kandi rw'ubumoso aheza ku ruhande rw'iburyo cya mbere kandi rw'iburyo atsinda igitego Vininu batwekeye image y'icyo gitego ndumva narayibonye n'undi tuyifite hano kuri SK nabonyemo akazi gakomeye cyane ka Vininu nguwo icyo mvuga jewe uri umuwinga uri Vininu ufite umupira winga ngo bapoze turebe none reba Vininu reba urya aca ku muntu sibyo niye navugaga akeneye kwinjira muri box cyane ntakora overlap urabona rero uteye umuzamu ukuramo usubira muri box hanze ya box bawusubiza Foronganye atsinda igitego mu by'ukuri urabona ko umuntu ubatse igitego urabona ko umupira w'izingure ntabwo cyo nshaka kuvuga mu cyumba mu Vininu ubatse igitego niba uri umuwinga Vininu ufite ubushobozi ukora mu defenseur ubura amaso Foronganye uri hehe bya mipira muhirekeve yamuhaga yateye izamu ukuramo reba umupira ariko unyuze hose ngo uvuye kumuwinga oya yateye izamu uragaruka yateye izamu ukuramo Vininu yashose izamu ukuramo awusubiza hanze abaribongera kureka ndabyumva nanabibona match narayikurikiye ntwambwira ngo mu minota 90 ngo akoze ikintu gusura umuwinga kuri City Boys je nashaka abawinga ba Rayon Sport fata umupira ubura amaso urebe Foronganye ari hari cyo nshaka kubaza wasiri umfasa umupira umworohera gutera mu izamu nahise icyo gihe ntabwo cyumva neza abakinnyi b'abawinga Yamare yafite umupira Rwanda wiskuri he Pedri iyo ufite uriye Foronganye abuze nk'umuntu wese nkamugerekeze bazana abayirukanka uteye inyuma aho avuye n'abaforonganye bakene arakumbuye muhirekeve hari n'umupira uyu Vininu mu gice cya kabiri Yesu ko wahaye Foronganye umupira ugenda urarenga ngo ni gute wawumuha ku bipimo uwumuhe awukozeho ikintu ujye mu rushundura reka da abona abawinga birukanka iminota 90 ikarangira ariko kucyo wasiravuga akeneye abantu bamupasa bazi intambwe ze imwe si ugupfa gupasa bazi uko ahagarara bazi igihe umupira wenda gari igihe ukuyemo arashotse ariko wawumuhaye neza umugeraho sinari cyo nshaka kubaza wasiri sorry gato icyo kibazo leta ukimbaza nta kibazo
hari ikintu tugiye gusuzuma rero kuri iyi match ya Mukura twe tumaze iminsi turimo turakoresha Tambwe nk'umukinnyi ukina ku ruhande